Bwenge bwinshi bw'abasore ba AS Kigali. Mbega kufritira nk'ubuhanga bwo ku rwego rudasanzwe. Pira umusore ashutse abakinnyi ba Rayon Sport bari mu rugo rw'amahina ko agiye kutera akawucrossinga abagenzi bagatsindisha umutwe. Byahebye kajya ko bari barabyitoje abahungu yari yaravuganye na mugenzi wari uri inyuma y'urugo rw'amahina barayigarura hasi zigendera hasi. Umusore ari inyuma y'urugo rw'amahina icyo akoze ni shoti rimwe nta gufunga nta guhagarika. Bararagenda icurika mu nshundura muzamu arambura amaboko ayikoreye kwa mushaga ingufu iragenda isakura mu izamu. Mwiryana ukomeye muri defense ya Rayon Sport mu gihe hasigaye iminota 20 gusa ngo match irangire. Emery Bayisenge abwira Damabaka ati niyo mpamvu twari twagushyize imbere y'urugo rw'amahina n'ukugira ngiyo baro ituyitambika kuyibroke bayigushote ntijye mu izamu. Undi ati ntako ntagize ariko nisanze yamaze kure kuri shot umusore yitwa Tarsise. Igitego cyiza cyane pira mwiza cyane kabisa w'ishot riremereye waruturitse ku ikosa ryakozwe na Richard kufra AS Kigali barayipasanya shot nta guhagarika pira washyira mu izamu. Minota 70 Rayon Sport ubusa AS Kigali kimwe cya Tarsise kabisa. Tarsise Nshimiyimana arayishimira rwose kufra y'ubwenge bwinshi cyane. Ntirushwa Aime ashuka abadefanseri ba Rayon na Rayon yose aragapasa kaza kanyerera nk'imbarabara rekuri shot yafunguye ikirenge fungura ikirenge wenyine atuje umupira werekeza mu izamu rya Rayon Sport. Ive Mugisha ku burebure bwe ntacyo bumufashije umupira usaza mu ncundura arongeye yoze nguwo nanone mu ruhande rw'ibu Muzungu gol Nshimiyimana Olivier Nshimiyimana tarakame igitego cya kabiri cya AS Kigali. Nirjane ndabona kapiteni wa Rayon Sport iyo arakaye cyane wabita iyo sudi yavuga ati ibi ni biki murakina ibiki. Basane we yaryamye yarambaraye. Fistwana nawe ariramanta avuga ati ariko murambaza ibiki uko ndeshya n'iki mutabona murambaza iki niba bansumba mbizire. Rayon Sport bayirashamo igitego cya kabiri ku mupira waruvuye muri corner ya AS Kigali 2 Rayon Sport ubusa. Olala ewega murera abareyo batangira gusokwa abareyo stade igiye gusigara yera habura iminota 5 ngo 90 yuzure. Abareyo bamaze kurya icya kabiri barasohoka bivovota babikubita bitotomba bavuga bati ibi bintu ni ibiki. Abareyo bashira muri stade bagenda bavuga bati ibi bintu ntago bizashoboka ntago bizakunda. Basohoka kibaye inamba basohoka abareyo bavuga bati ibi ni ibiki koko mukiye batsindirwa Musanze natwe twinanirwa koko keskiria. Oh la la kiriyo wa mugane wa Yanga la cyo kiriyo kirikirya keskiria Yanga itagasobanura ngo biravuze ngo niki kiriyo. Kona kipe Rayon Sport reka turebe kuri munota wa 70 koro yo munota 86 2 bya AS Kigali ku busa bwa Rayon. Ibyishimo ni byinshi ku bakunzi b'ikipe apera ubu ngubu cyane baseka nta uzasekundi. Ejo abareyo barasetse nabonaga bitwa bande bari guseka ebana bavuga babasiri bibarisha ibitego mne muhamwe rero mwabasetse. Icya gatatu nacyo kirashoboka. Prince Rudasingwa imbere y'izamu. Prince nicyo Prince akoze ibica utera hejuru izamu.